umugoroba mwiza kuri mwese mwibaniye na Radio Salus. Aka kanya tugezemo twagahariye amateka n'ibigwi by'abahanzi cyangwa amatsinda nyafurika aba yaramamaye mu myaka yo hambere. Ikaza aho muri hose. Njye basuhuza ari nanjye mugiye kubana ubategurira aya mateka nitwa Christophe Uwizeye. Kureba amateka y'umuhanzi w'uyu munsi tugiye kunyarukira muri Afrika yo hagati. Uyu tugiye kuganiraho yatangiye muzika ye neza neza mu 1969 ariko mu kuririmba kwe byari bitangaje. Susanna, c'est ma femme. C'est ma femme puisque nous sommes mariés depuis plus de 17 ans maintenant. Reka dutangire twumva zimwe mu ndirimbo ze yenda bamwe mwamwibuka cyangwa se abandi mukamumenya. Umwihariko we wasangaga aririmba asa nk'uwiterera urwenye. Susanna, c'est ma femme. C'est ma femme puisque nous sommes mariés depuis plus de 17 ans maintenant. Aseka kandi aririmba mu buryo butangaje ariko agakundwa na benshi bitewe n'uburyo yaririmbagamo bakundaga harimo ubuhanga ndetse n'ubutumwa bukomeye. Iyi ndirimbo yayise Agatha. Agatha, ne me mens pas, ce n'est pas mon fils, tu le sais bien, ce n'est pas mon fils, tu le vois bien, ce n'est pas mon fils, même si c'est le tien. Avuga ati Agatha rwose nkubwire uyu mwana si uwanjye. Ibi yabivugaga bikurije kuko bose barabirabura ariko umugore we akaza kubyara umwana w'umuzungu. Avuga ati si uwanjye kuko rwose ibyo ntibyumvikana mwitegereze urebe si uwanjye. Julie, c'était mon deuxième bureau. Dans toute la ville, il n'y avait pas plus jolie qu'elle. Mais elle avait quand même un petit défaut. Elle était trop distraite, trop même. L'autre jour, elle a oublié son foulard chez moi. Alors imaginez le drame avec moi. Il n'y a eu que le troisième bureau. Nabatindiye uyu ni umunyakameruni wabayeho hagati y'umwaka w'1929 n'uw'2001 yitwaga Francis Bebey. Bahaye ikaze mwese ntimucikwe n'aya mateka n'ubuzima bw'uyu muhanzi nyafurika wamamaye mu myaka yo hambere. Mu gutegura byinshi kuri Francis Bebey nifashishije archive za TV 5 Monde, archive za RFI ndetse na All Music n'ubuhamya bw'abakurikiraniraga hafi ubuzima bwa Francis Bebey. Ikaze nanone. Francis Bebey wabaye igihangange muri muzika cyane mu gihugu cy'amavuko cya Cameroon ndetse no muri Afrika yo hagati cyane muri rusange. Avuka hari ku itariki 15 z'ukwezi kwa 7 mu mwaka w'1929. Avukira mu mujyi munini muri Cameroon kugeza n'uyu munsi ari wo Douala. Bebey amashuri abanza n'ayisumbuye yose yayizi Douala, aho muri secondaire yize imibare nuko aza gukomeza muri kaminuza ya Paris mu Bufaransa cyangwa se University of Paris. Yaje kuva muri no kaminuza yerekeza muri Amerika muri kaminuza ya New York, University of New York. Aha yaragiye kwiga ibijyanye n'itangazamakuru. Ubwaha byari bigeze mu mwaka w'1957. Nyuma gato yaje guhamagarwa muri Ghana n'umwe mu baharaniye ubwigenge muri iki gihugu cya Ghana. Mu mwibuke n'intwari ya Afrika Kwame Nkrumah, ibyo akaba yarabikoze kugira ngo azabe umunyamakuru muri icyo gihugu cya Ghana. Birumvikana ahanini nabwo yatangira iby'umuziki ndetse n'ubugeni n'ubwanditsi bwaje kumuranga nyuma yabwo. Ahagana muri 60 nibwo Bebey yerekeje mu Bufaransa agiye gukora akazi kajyanye n'ubugeni.
aha mu byukuri ni nabwo asa nkaho yinjiye mu by'ubuhanzi kuko ageze mu Bufaransa nibwo yatangiye umwuga wo kubumba amashusho no kwandika ibisigo n'indirimbo kuko yumvaga ashaka gukuza ikijyanye n'ubugeni n'ubuhanzi akabinyuza mu nyandiko mu bikorwa ndetse no mu ndirimbo nuko akitangira ubutumwa bwe gutyo aha rero ni nabwo yaje kwandika inkuru ndende yise Agatha Modio's Son mazira kundwa bidasanzwe abantu benshi bibaza uwo mugabo wari we nyamara uwo nta wundi yari Francis Bebey umunya Cameroon c'est ma femme puisque nous sommes mariés depuis plus de 17 ans maintenant Agatha ne me mens pas ce n'est pas mon fils tu le sais bien ce n'est pas mon fils tu le vois bien ce n'est pas mon fils même si c'est le tien urebye neza urugendo rw'ubuhanzi rwa Francis Bebey rwatangiye kuva mu mwaka w'1960 rurakomeza kuva ubwo aza gushyira hanze umuzingo w'indirimbo ze wa mbere mu mwaka w'1969 uyu kaba umwaka afatwa nk'aho ari bwo yinjiye muri muzika kuko ibikorwa bye asa nk'aho ari bwo yari abishyize ku mugaragaro mu kuririmba rero hari ibintu bikomeye byashimishaga bumvaga ibihangano bye icya mbere harimo gutangarira imiririmbire ye isa nk'urwenya ariko irimo ubutumwa bukomeye ikindi yari imiririmbire yitangaje n'imicurangire gusa icyahoguzaga kurusha n'umwihariko wa Bebey wa Kinyafurika ibyo byose akabikora mu njyana ya makosa umwihariko mu gihugu cya Cameroon ndetse na gitari classique akandi yanaririmbaga mu njyana ya jazz ndetse na pop ibi byose yabifatanyaga no kwandika ibitabo ibisigo inkuru ngufi gusa ubwanditsi kuri we bwatangiye mbere y'uko aririmba kuko ubwo yabutangiye ari umunyamakuru hari mu mwaka w'1959 agikorera muri Ghana turebye gato ku bwanditsi bwe inkuru ye ya mbere yise L'Office d'Agatha Modio yashyizwe ahagaragara muri 1967 maze nyuma y'umwaka umwe iramamara iza no guhita ihabwa igihembo mu byatangwaga nka Grand Prix Literature de l'Afrique Noire hari mu mwaka w'1968 yahise agira umuhate yandika indi nkuru yise L'Enfant Pleuré aho ni mu Gifaransa cyangwa se mu Cyongereza The Child of Lain iyi nkuru nayo yahise ihembwa ihabwa igihembo cya Prize Saint-Exupéry ku rundi ruhande mbabwire ko yaje guhabwa n'akazi akora nk'umukonsulita muri UNESCO yari amaze kuba icyamamare aha ni hagati y'umwaka w'1969 n'umwaka w'1972 turacyari kuganira byinshi ku muhanzi wamamaye cyane akaba umunyakameroon Francis Bebey aha ni kuva neza muri 1969 Elle a tenté de m'assassiner. Alors moi j'ai fui en courant et je suis allé chercher ma sécurité personnelle chez Julie. Mu kuririmba kwa Bebey yakoreshaga indimi zirimo ikiduwala, igifaransa ndetse n'icyongereza. Mbabwire ko yaririmbye indirimbo nyinshi ku buryo mu buzima bwe bwa muzika yashyize hanze imizingo y'indirimbo igera kuri 20. Uyu mugabo yaje kwamamara pe ku buryo umunya-Australia witwaga John William yaje kwegura gitari ye kubera gukorwa ku mutima n'ibihangano bya Francis Bebey. Maze arayikirigita akora umuziki yahaye akazina ka Hello Francis. Kwikirigita yakirigitaga mu njyana ya makosa yo muri Cameroon mu rwego rwo kwerekana uburyo Bebey yarahambaye kandi yamukoze ku mutima gusa mu buzima umuntu aravuka agakura agakora ibikomeye akamamara akavugwa imyato mbese akabikirangirire ibyo birashoboka ariko igihe kiranga kikagera akava mu mwuka w'abazima na Francis Bebey niko byaje kugenda kuko yaje kwitaba Imana aguye mu mujyi wa Paris mu Bufaransa aza gusiga umwana umwe w'umuhungu n'abakobwa babiri ndetse n'uwari umugore we aha hari mu kwa gatanu
ku itariki 28 mu mwaka w'2021 yari afite imyaka 71 byababaje benshi cyane. Qui es-tu? Un poème de Francis Bébé, auteur, compositeur, guitariste, écrivain, poète d'origine camerounaise, né à Douala en 1929. Francis Bébé est très connu pour son talent et pour son rôle en tant que rattaché à l'UNESCO comme directeur du programme de la musique pour l'ensemble des États membres de l'organisation. Je me souviens de lui parce qu'on avait un professeur. Tugana ku musozo imizingo y'indirimbo za Francis Bébé inabakumbuza hari nk'uwo yise La Condition Masculine yashyize hanze mu mwaka w'1976 nababwira uwo yise Fleur Tropicale yashyize hanze hafi muri 76 nanone ndetse na Sourire Dorine yashyize hanze muri 96. Mu bitabo bye nabakumbuza harimo nk'icyo yise L'Office d'Agatha Modio cyo muri 72. Nababwira kandi icyo yise Musique de l'Afrique cyo muri 69. Nababwira n'ikindi gitabo cye yise L'Enfant Pluie yashyize hanze mu mwaka w'1994. Il a été même au Carnegie Hall à New York. Alors c'est pas n'importe qui va au Carnegie Hall. Et il a été à la Radio Deutschland. Ndabashimiye cyane mwe mwese twari turi kumwe. Aya mateka y'abahanzi cyangwa amatsinda nyafurika baba baramamaye mu myaka yo hambere muyakurikira mu kiganiro kibera inka buri wa kabiri. Njuba waya bateguriye muba muri kumwe nitwa Christophe Wizeye. Mugire ibihe byiza. Zana, c'est ma femme. C'est ma femme puisque nous sommes mariés depuis plus de 17 ans maintenant. Agatha, ne me mens pas, ce n'est pas mon fils. Tu le sais bien, ce n'est pas mon fils. Tu le vois bien, ce n'est pas mon fils. Même si c'est le tien.